ndabasohoje nanone ikaze cyane kuri birakoreka hari gihe ujya nko kugurisha ikintu ugashyira ku isoko bakaza kukireba bakanagishima ariko gufata icyemezo cyo kukigura bikanga cyangwa se rimwe na rimwe ntibanahayoboke ukoresha umuti bita umuyoboka nguwo ku kuyi foto y'iyi video ugakoresha n'umukunde umukunde ni uwo nguwo ufite udushyimbo udusogwe tumeze nk'utw'ibishyimbo hanyuma umuyoboka ni uwo wundi ufite uturabo kandi mujye mwitegereza imiti y'ibimera neza irasa nk'umuyoboka ufite indi miti usa nayo ariko bitakora kimwe ubushize nari nashyizeho ifoto mumbwira ko itagaragara ariko ubu ngubu nizere ko rwose ari sawa hanyuma rero ufata utubabi twayo yombi ukatuvuguta ukatuvanga ukadutama aho ngaho wenda ari nko mu kibanza cyangwa se ari nk'ahandi hantu hanyuma ukavuga uti uyu ni umuyoboka abaza kureba hano bahayoboke uyu ni umukunde abaza kuhareba bahakunde bafata icyemezo bagure umva birakora hanyuma rero ukigendera ukituriza iyo ari nk'ikindi kintu ushaka kugurisha wenda nk'imodoka cyangwa n'ikindi kintu gifatika pana nk'ubutaka ufata umuyoboka ukawuvanga n'utuvuta twatwo twose dusanzwe ubonye inka ni byiza hanyuma ugasekura cyangwa ugahonda akakatsi k'umuyoboka kutwo tubabi tw'umuyoboka ukakavanga n'amavuta y'inka nk'ugiye kwisiga ugasiga ku iyo modoka ukavuga ibyo ushaka urumva ni umuyoboka ubundi ukivugira ibyo ushaka mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kanda subscribe mbashimira mbikuye ku mutima mwe muyikora like na comment sharing no ku bandi imana ibarinde.